Nshuti bakundwa, nongera kubaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu, isabato nziza kuri mwese. Aka kanya nshatse kugira ngo twongere tukomeze kuri ibyigwa byacu twatangiye tumaze igihe kitari gitoya, ndetse ariko ntabwo igihe ijambo ry'Imana ryari yitwa ibintu ngo turabigize byose kuko twabonye byose kuko mu gihe cyose haba hari ibintu byinshi cyane bigenda barushaho kudutera ishyaka n'ubushake n'inyota zo kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Turabagarukira batatu, urabona ko ntabwo twashobora kuvuga ngo twafata igihe kingana gutya ngo turabirangize, ahubwo ni ubuzima kugira ngo tubumbe icyo cyerekezo cyangwa n'ingenzira kuko n'ubundi butumwa ngo buzarangiza isi yose. Buzarangiza isi yose ni ukuvuga ngo hari ibyo tubwirwa tugiye kumenya kubihanira n'amateka y'ibyo twabonye kuva na none isi yatangira, kuva amateka y'itorero yatangira. Nimuze mpamvu ntabwo butumwa bushobora kuba buvuga ngo turabirangiza igihe nk'iki ngo tubabwire batatu, nk'uko twavuze gusobanura ibyatambutse yuko ibyanditswe byose byuzurira mu byahishuwe mu bintu byahishuwe ndabyongereza kuba ubutumwa n'ubwami buheruka byuzurira kuko tubabwire batatu. Kuko tubabwire batatu rero turi kureba murabona ko twari mu butumwa bw'amerika wa mbere, amerika wa kabiri, amerika wa kabiri tukaba turi kuzura ku iherezo ry'umurimo w'ubutumwa bw'amerika wa kabiri muri ingenzi n'ubutumwa bw'amerika bw'amerika wa kabiri tumwereka neza neza ko hari ubutumwa yuko ari amateka ya ba mirere yahagurukijwe kugira ngo ba bazigara guca itorero mu buryo bwabo basobanukirwe n'igice kitari cyarasoye gusobanuka kiri muri daniyeli igice cya giheruka kugira ngo basobanukirwe n'ibintu tumwe bwa nyuma tugezemo. Ubu butumwa rero kuba rero bashobora bahawe inshingano turi kugera ku iherezo, turi kugera ku iherezo ry'ayo mateka yabo, ayo mateka yabo kandi nk'uko bagize kuyabwiraho mu buryo bw'umuco w'ubworozi n'uko ayo mateka hari ikintu adutegurira. Mureke rero mbere ko twinjira mu kigo neza, ikigo ni ukuvuga ngo turi kongera kureba gucika intege kwa nyuma cyangwa se iherezo ry'ubutumwa bwa marayika wa kabiri cyangwa se na none twavuga ngo dukwije twatwize gushyiraho twagenewe ubujize turinde kuraba ku bwabo bwanse bwa yaga bushake bwa bamwe bantu bwaba buzanye urusaku rwa gicuku mbese byarangiye aho biramara amaherezo yabyo ni ahahe. Ayo maherezo yabyo rero ni amaherezo y'amateka yabo ngabo bari bahagurukije urwego rwo gutunga muri kawambere no kugira ngo yimbaze ko aca gucira urubanza gisohoye ko Kristo agiye kugaruka mu gihumbi magana inani mirongo ine na gatatu ubwo butumwa mirere yatangaga. Niyo mpamvu twaje twishyamira mu bukwe bw'abana aho bari kubanza batuye hafi batukoze batwigishe. Ushimwe mwami imana yacu himbazwe kubw'impuhwe n'urukundo tugirira, turagushima kubw'aka kanya wongeye kuduha, turagushimira uburinzi bukomeye bubana natwe igihe cyose. Bene data batatari impande z'iyi si tuzi neza yuko kuba bafite umwanya nk'uyu nguyu nuko bafite iyo nyota, kandi iyo nyota tuzi ko ari wowe wibatera. Ntabwo igihe satani yaba yari mu mitima y'abantu bakumva ko bafite iryo shyaka ryo gushaka gusobanukirwa ibyawe, ahubwo umwuka wera data tuzi ko ari wo ugenda ugakomanga ku mutima yabo bose bakeneye bagiye bashaka bafite ibyota bashaka gukira. Abo bose data ndongera kuba gushyira imbere kugira ngo babone umwanya wo kuturiza imbere y'ubwiza bwawe bumve baruhukiye muri wowe, kandi ijambo ryawe mwamuhora kutwigisha buri gihe kubwije uko bukeye uyu mucyo tugezaho twereka utumurikira mu nzira tugomba kugendamo. Data ndagusaba kugira ngo buri wese uko afite ubukene
afite inyota afite inzara wahazwe nawe nge nkewe igikoresho cyawe data ni buboko yawe nange data kugira ngo ari wowe ubaha ibikwiriye ahubwo nge bicyo nk'icyuma kirangurura uri mu ijuru uvuga wabwire ibakwiriye wino bana nange mu data kandi bane nabo bose turi kumwe n'abazakurikira ibyugo mu biri imbere bazahabwa imigisha nawe kandi bazayiboneremo inyungu zikomeye zizabafasha muri uru rugendo rwo kutugana iwawe ngo tubitegure kukwakira ngwino bana natwe muri byose turabigusaba nk'uko bana b'abantu kandi data ni wowe uzindi dukwiriye urushaho kubitwongera mu izina ry'umwami wacu Yesu amen. Ubwo rero dukomezanye aho twari dutangiye mbabwira yuko ubu turi mugiye kureba ayo maherezo y'ubu butumwa bwa marayika wa kabiri uko uyu mutumwa wa marayika wa kabiri urangira icyo nk'uko nibahaye mu itangazo nabahaye ejo cyangwa se numbarari kuri basezeranyaga yuko tugiye kuzareba noneho ni ukuvuga ngo ayo mateka yabaye abamire yarangiye ayo mateka areba n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri ayo mateka ariyo duhuza nanone n'umucyo w'ubugorozi bwari bukenewe icyo gihe twabonye yuko umucyo w'ubugorozi ni ukugira ngo utegure abantu utegure abo igiye guha inshingano ikomeye kuri iyo nshingano ikomeye rero tujye kuzareba ni ukuvuga ngo ubutumwa bwa marayika wa mbere marayika wa kabiri hari umwiteguro urangiye uwo mwiteguro niba uri kurangira hari abavamo koko ba bandi bavuga bati aba barangije imyiteguro ntabwo abiteguye bose aho bagiye kwitegura bose ntabwo ariko ko bose barangiza imyiteguro ikwiriye nizo ho tuza kubona ko twubona uko ndetse twa twabibonye yuko Imana igenda ishyiraho ikintu cyo twakwita igipimo cyangwa se ku buryo bwo kubagerageza kugira ngo irebe niba abo bantu koko bazagira bate bari kuri urwo rugero rukwiriye rwo kugira ngo barangize uzashobore gukora iki bazashobora kuzakora wa murimo uhamagarirwa none rero buriya bari aba yuriya muri abucyo waba mireri wari utambutse wari umaze kumurika abari bamaze kwakira abari bamaze kurangiza uwo mwiteguro hari icyo Imana yari iri kubategurira icyo yari kubategurira ni ukuvuga ngo baragira ubutumwa bwa marayika wa kabiri bagiye kugera kuri ubutumwa bwa marayika wa gatatu ubutumwa bwa marayika wa gatatu ubwo twabibonye buza buvuga iki buza butubwira iby'urubanza ibyo by'urubanza tubwirwa twibuke nanone ndongera mbibutse tugende kure twongere dutangire mu itangiriro twabonye yuko hari mu itangiriro iki cya gatatu murongo wa 15 twabonye ko hariho intambara turimo ariho iyo ntambara yatangiriye iyo ntambara ikaba izaguma kurangira muri uko kurangira iyo twabonye yuko ko hariho aricyo gihe nanone igihe kirangira ry'imbabazi muri wa murimo Kristo adukorera umurimo wo kugira ngo arembure icyaha adutunganye maze twongere dusabane n'Imana yacu mu buryo nyabwo cya kintu Adamu yabuze cyamutandukanije cyaha cyamutandukanije n'Imana Kristo akirandure muri twe twabonye ko mu murimo dukorera harimo umurimo wo kutweza noneho nyuma yakagira ate n'igihe cy'urubanza muri icyo gihe cy'urubanza bwa butumwa bwa marayika batatu marayika wa gatatu aza atujyana muri icyo gihe cy'urubanza abagera imbere y'urubanza aha handi tuvuga ko dufite
umuvugizi wacu umuregezi wacu ari we Kristo ari urudukora wa murimo kuturengera abarengera ni bande neba abandi nanone tubaze kubona yuko baba bamaze kurangiza ya ntambwe y'amareka wa mbere barangije ntambwe y'amareka wa mbere yo kwihana bakagera ku ntambwe ya kabiri y'amareka wa kabiri wo kwezwa yo kudutunganya kugira ngo igihe twa twambaye umwenda wo gukiranuka ukristo aduha maze dutambuke iki dutambuke imbere y'intebe y'urubanza muri imbere y'intebe y'urubanza rero niho turi kubwira niho turi gutegurirwa ubutumwa bw'amareka wa gatatu buza butubwira iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo inyamaswa n'igishushanyo cyayo twongere twibuke ku byo twabonye mu gihe mu butumwa bwawe twize bwa Danyeli ko icyo gihe cya nyuma Satani nyine nahaguruka azahaguruka agashaka kurwanya ibyera by'Imana ni ukuvuga ngo hagomba kuzagira hate hagomba kugira abagomba guhagaze muri uwo murimo koko abagomba guhagararira ibyera by'Imana abo ngabo bakaba ari bagiye kurangiza iki bakaba ari bagiye kurangiza aya mateka yayandi yatangiye mu gihe cy'itangiriro abo ngabo bakaba ari babandi ngo muri iyo kurangiza uwo murimo aribo bazaba koko bashoje amateka y'itorero bashoje amateka y'isi ari babandi bazagira bate bazasanganira Yesu ari babandi Kristo azagaruka avuga ati ngaho bagaragu beza mwakoze ibikwiriye ndetse ngo abo ngabo ni babandi bazatangarirwa n'abariya bantu ba kera tuzi bakomeye barimo ba Danieli barimo ba Aburahamu ndetse na ba Dawidi bakavuga ati aba bantu barangije iyi ntambara ikomeye aba bantu ni bande koko aba bantu murumva ko bene data ahantu hakenewe imbaraga zidasanzwe izo mbaraga nanone tuzarushaho kujya kubyimbikamo hahandi batubwira ngo hari imvura ikenewe ya nyuma imvura y'itumba iyo mvura izagira ite igomba kuza itegura isarura riheruka muri gutegura isarura riheruka mwibuke ibyo twari turi kureba ubushize ko twari turi kubona ibyerekeranye n'urusaku rwa mu gicuku ahawe twabonye ko urusaku rwa mu gicuku ruhagurukana imbaraga nyinshi ari byo tugiye kureba kugira ngo none tuhite dukomeza turangiza ubutumwa bwa marayika wa kabiri mureke nongere mbibutse make muri makeya twongere turebe kuri ya tablo yacu iyo tablo yacu nk'uko mwe murakumurya kuri Facebook muraza kwibona nanone n'indi barakwishyira ku alinye kuri YouTube nayo yashyiraho kandi no kuri Facebook nanjye nyiboherereze ubwo murayibona ariko ubwo n'ubundi ya yindi musanzwe tuzi y'amateka y'abariya b'imoto bwa Marika wa mbere bariya b'imoto bwa Mireri ndongera nyiboherereze ku buryo muhita muyibona noneho namwe bize kubafasha kongera kwimbika ndongera bibutse yuko ibyo mbabwira ahangaha ngiye mubona ko nge mbaha ibi ni amajyejuru mbaha ntabwo nimbika cyane ahubwo kwimbika ni mwebwe ni ukuvuga ngo icyo nkora ni nk'uko mbabwira nti dore ahantu hari ubutunzi ngaha dore ahantu hari izahabu ngaha noneho mwe ni mucukure murayibonamo ngo ibyo mbaha ntabwo ari byo byagombye kuba kububaka ahubwo ibibubaka ni bya bintu ntabwo ari bigiye kwishakira njye ahubwo icyo nkora gusa ndikubarangira ndikwerekana nimurebera ahangaha nimufate ibikoresho byanyu bya ngombwa mucukura ahangaha dore hano hari ubutunzi bukomeye tugende mureka twimbike twihute tujye aho hantu aba ariko nkurikira kuri Zoom reka mbahe iyo taburo kugira ngo tuyirebereho hamwe irangira gucika intege kwa kabiri ntabwo murabinyihanganira ntabwo nayishobora kongera kubishyira mu kinyarwanda kuko naje kugira akabazo ka tekinike bituma ibyo nari nakoze bigira akabazo sinashobora kubikomeza bwabaye ngombwa ariko niyo cyatumye nurebye ndetse twaratinze gatoya ku masaha twateganyije
ariko ndeka ndabereka aho mugomba kushakira byose nuko tugomba kwibona ahangaha tubwo ubutumwa bwa marayika wa kabiri ngo ugucika intege kwa kabiri mu gifaransa tuvuga ko mu message du deuxième ange le deuxième désappointement ni ugucika intege kwa kabiri kwa ugucika intege kwa ba bandi bari bageze bate bari bahagurutse nabo bavuze bati umucunguzi wacu araje umucunguzi wacu araje tugiye kumwakira umwami wacu araje tugiye kumwakira turebe uko tu ibyo tubwirwa nuko ibyo tubwirwa nuko icyo gihe nkuko twari tubibonye yuko habaye kongera gucika intege aya mateka nkuko nabwo ngo ntabwo nashoboye kubishyira mu kirimi ariko abafite igitabo cy'inyandiko z'ibanze le promesse écrite cyangwa zafite mu gifaransa ngo ni promesse écrite kuri page yaho ya 240 kugera kuri 245 muzahabona ibyo batubwira ngo kwerekanwa kw'itsinda ry'abategereje mu nyandiko z'ibanze ni kuri page yaho y'188 kugera kuri page ya 191 ntabwo mvuga ngo ngiye kubasomera ahangaho ya ahubwo mwebwe muze kufatira icyo gice kize kubafasha kugira ngo murusheho kongera kwimbika ku buryo nabwiraga mbese tubifate nk'aho ni igikoresho mbahaye biri kubera ndi kubarangira ngo mufate icyo gikoresho kirabafasha kubona bwa butunzi cyangwa se bigira bashobora kubasobanura neza n'ibindi tutawe mbe ntabashe kuba nababwiye ahangaha cyangwa se nanone mushobora kongera kubibona none kuri mu kindi kigo gikurikiraho kivuga ngo kwerekanwa kw'itsinda ry'abategereje kuri paje yaho mu nyandiko z'ibanze cyangwa se inyandiko za kera muri paje yaho 191 kugera kuri 194 aho ibyo byigwa byombi mushobora kongera mukabisoma rwose muzahita murushaho kumva neza ibyo ndi gushitegereza kubasobanurira mu gifaransa bagira bati bakora rero le mouvement adventiste illustré promesse écrite à page 240-245 ou bien une autre illustration promesse écrite à la page 245-249 et cyangwa nibyo twavuze ukundi kwerekanwa kw'itsinda ukundi kwerekanwa kw'itsinda ry'abategereje ngira akantu nkosora gatoya kugira ngo nababikurikira mu nuko mubisoma neza bisoma neza nta ibirekera muruubuyo icyo bigiye kudufasha ndagira ngo turebe neza rero muzibaza kongera gukomeza guhamubonera akanya n'ikindi minsi yose muzakurikiraho uko inyota mwamuyifite uko mwamufite ubushake bwo gushaka kubyumva mushya kintu mwabisoma reka turebe icyo batubwiye twibukiranye gatoya ubutumwa bwa marayika wa mbere nyakubahwa gatoya nze ari akantu nshaka gukosora gato kugira ngo ibyo tubona neza itandukaniro nyaryo cy'ubutumwa bwa marayika wa mbere n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri kugira ngo ibintu tubizirikane nawe mwaka nagira ngo ukosore gato kugira ngo tubushobore kubizirikana twibukiranyije neza ni uko ubutumwa bwa mirera yatangiye imana yahaya yatangiye icyo gihe giheruka twabonye ko attendons la fin de quoi
yuri ya myaka igihumbi magana abiri na mirongo itandatu y'umwijima. Iyo myaka igihumbi magana abiri na mirongo itandatu y'umwijima twabonye yuko yarangiranaga n'igihumbi magana arindwi mirongo icyenda n'umunani, ariho hano habaye ukuza kwa marayika wa mbere, l'arrivée du premier ange. Ubwo kuza kwa marayika wa mbere twabonye yuko icyo gihe hari ku isi hose hatangiye kuza ikintu cy'ububyutse, twibukiranye ikintu nanone cy'uko kugira ngo umuntu ahaguruka byuke nuko hari marayika, nuko hari umarayika wo mu ijuru cyangwa se Imana iba yohereje umwuka w'Imana ukaza gukomanga kuri we. Ni ukuvuga ngo ijuru riba ryaje gukomanga kuri wa muntu ngo rikanguka kanguka. Ngiki ni kibaye muri uriya mwaka w'igihumbi magana arindwi mirongo icyenda n'umunani, irangira ry'umwijima. Imana kuko muri gahunda yayo nk'uko twabonye ubuhanuzi bwa Daniyeli, mwibuke rwa ruhererekane rw'ubuhanuzi bwa Daniyeli, iriya mwaka w'igihumbi magana arindwi mirongo icyenda n'umunani hari ahantu n'ubundi byari Imana yari yabugaragaje. Yari yavuze ko imyaka igihumbi magana mirongo itandatu ari cyo gihe yari ihaye kariya gahembe gatoya mu kurenganya abana b'Imana, kuko twabonye muri Daniyeli igice cya karindwi mirongo makumyabiri na gatanu. Kiriya gihe Imana yari itanze ni ukuvuga ngo no mu mateka y'isi, twibuke yuko amateka y'isi yose nayo ntabwo ariyo yigenga gutya, ahubwo byose bigenda muri gahunda Imana yashyizeho. Ayo mateka y'isi nayo ni uko muri mwaka w'igihumbi magana arindwi mirongo icyenda n'umunani mu mateka y'isi nayo hari ikintu kiri guhinduka. Kiriya gihe nimushaka n'ubihuza neza ni uko no muri kiriya gihe nanone aribwo muri Amerika hari hatangiye, hari hari kurangira intambara zaho. Amerika ubwo ari bitangiye nanone igiye gutangira kuzamuka ya nyamaswa tubona mu byahishuwe cumi na kabiri, inyamaswa avuye mu gitaka. Ubwo nagira ngo nshyire ka parantezi, ntabwo mbiyinjiramo cyane, ariko mwibuke yuko nanone Amerika ariya nanone yagomba kuzagira ate, nanone tubona muri ibyera byahishuwe cumi na gatatu ari igomba no kuzasoza iki, kuzakomeza mu buryo bwo gusohoza ubuhanuzi cyangwa se kurangiza amateka y'isi nayo iri mu buhanuzi, iri mu bigomba kujyana n'ubutumwa buheruka. Mu gihe twabonye yuko Mirerwa yaje kuzatangira kwiga mu igihumbi magana munani cumi na gatandatu, mu igihumbi magana munani cumi n'umunani, ubwo ni kubasubiza ku buryo twabonye kembe hashize igihe yaje ndubajya umwaka uri kurangira, twabonye uburyo bw'amareka, uburyo Mirerwa yatangiye kugenda asobanukirwa ukuntu yagiye asobanura yayimbika mu ijambo ry'Imana. Ageze mu gihumbi magana munani cumi n'umunani agera ku mwanzuro yuko abonye yuko igihumbi magana munani mirongo ine na gatatu mu myaka makumyabiri n'itanu yuko Kristo azagaruka. Ariko none twabonye yuko none ngo yafashe indi myaka itanu yo kugumya kongera kubitekerezaho ngo kugira ngo yumve neza niba koko nta hantu yaba yibeshye. Uwo mwanya yarafashe kugira ngo arebe ko niba nta hantu yibeshya, watumye arushaho gukigira ati ko kugira ibihamya nyabyo kutuma nawe yumva ko ashikamye mu ijambo ry'Imana, ibyo twakwita mu gifaransa affermissement intellectuel, kuba yumva rwose ashikamye afite mwibuke y'amagambo nanone tubona mu rwa mbere rwa Petero igice cya gatatu murongo wa cumi na gatandatu, ko umuntu wese aba agomba kuba yiteguye gusubiza umuntu wese umubajije ibyo yiringira. Ni ukuvuga ngo ibyo twiringira cyangwa se twubatse ntabwo ari ibintu twabwiwe, ahubwo twebwe natwe ubwacu twamaze kumva ko ari ibyo tukarabisuzuma. Aha hantu mu iki kintu nanone mwibuke yuko icyo kintu kigira gifasha iki, gituma ukwizera k'umuntu kutajegajega. Mirerwa rero muri iriya myaka itanu nanone yatumaga ukwizera kwe kutajegajega, byari byagomba kumufasha kugira ngo koko abashikamye nyako. Twabonye yuko yageze mu mwaka w'igihumbi magana munani mirongo itatu na rimwe
nibwo yatangiye kwandika yahereza abantu ibyo yabonye ababwira ati ibi bintu dore uko mbibona nyaboneka ndabona ko mu myaka 25 Kristo agiye kuzagaruka twabonye yuko ngo yumvaga hari ikintu kimuhatira muri we avuga ati ibi bintu nutabivuga abantu bakagira ikibazo bagapfa batabisobanukiwe amaraso yabo azakomeza ku mutwe nk'uko yabagabo tubona muri Ezekiyeli aho yabwiye aho Ezekiyeli numva ari igice cya 3 Is a cherry, I have how ariko nutamuburira agapfa azize ibyaha bye uwo amaraso ni uwo wazajya ku mutwe ni iki cyatumaga mirere nagira ubwo avuga ati koko ndumva koko hamfitiye inshingano ikomeye nibwo twabonye ko ngo muri ya mwaka 30 na rimwe yari bwagize ate yasobanukiwe neza yuko agomba yumva afite igihe cyo agomba gukora iyo nshingano atangira kuvuga ati reka noneho mbyandike byoherereza abo bapasiteri mu madini yabo n'abandi bose bagenda bisoma yenda bo basabwa bafite ubuhanga muri uwo murimo bo yenda bazagira bate bazabwira abo bantu babo bazabwira ababizera babo babasobanurire kuko yenda bagira ubwo bahinduka ariko Imana ntabwo ari ukwikora umurimo wayo ahubwo yeza umuntu ikamwereza gukora inshingano runaka abo ngabo n'ubundi babaga bafite bayoboye amadini yabo hirya hino babaga barafasha mu bizera baba bifite ibyo babigisha ndetse bidahuye n'ijambo ry'Imana bimwe ndetse abo ngabo ntabwo bari gushobora kuyobora iki kuyobora umurimo wo kwezwa nizo mpamvu ubwo bwo amirere yari afite n'ubwo ubwo bwose yari bufite ntabwo Imana nonone we yari kumutegura kandi yari mu mwanya munini iyo byose byari mu bushake bw'Imana bwo kugenda imuyobora buhoro buhoro kuko hari kindi yagira gate yari imutezeho bigeze muri mwaka 1833 twabonye yuko habaye iki habaye gusohora kwa urabutumwa bwa Matayo 24 umurongo igice cya 24 nako umurongo wa 29 aho we inyenyeri zagombaga kugwa izo nyenyeri zaguye twabonye ko zaguye ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 11 hari zo noneho muri mwaka 1833 ari byo byari zije gutsindagira umurimo mirenge yagiye yaratangiye yari amaze guhabwa uburenganzira noneho bwo kugira ati bwo kuba yatangira kujya kwigisha muri ayo madini ni ukuvuga ngo Imana imuhaye ubutumwa agomba kujyana agashyira abo bantu nkuko twabonye ko abo bantu barebana n'irihe torero mu yo tujye mu buryo Imana yari yagiye itanga umucyo uko ibihe tugenda byigira imbere aho twari tugiye kwitegura itorero rya 5 ari ryo Sarudi iryo torero rya Sarudi niyo niryo mirere yari kugiye abo ngabo babwirwaga abo bahabwa ubwo butumwa ni abo ngabo mirere yari atumwe kugira ngo ababyutse abave mu binyoma noneho bagire bate bashobore kuzakomeza umurimo abo ngabo ni ukuvuga ngo inshingano bagomba kuba barakoze yo kuburira isi yo kugira ngo yo kubwigeza abantu hagakiza abo ngabo n'ubundi bari baratangiye kuhanga ibikoresho bya Satani barataye ukuri kwa kuri bari barigize guhagurukana muri cya gihe cy'abake cy'ivugurura ryabaye mu gihe cy'ubuprotestani barwanya inyigisho z'ubuyobe ubupapa bwari bwarazanye noneho bucyaho kugira ngo bakomeze bari batangiye kugira bate batangiye kujyana none bizanira ibyabo bidahuye n'ijambo ry'Imana bizanira imihango ndetse bigaragara ko
ciya kagozi ku buryo nyabwo n'inyigisho nubwo byobe bari barahawe kuva kera mu gihe cy'inyigisho za z'ubupapa mu gihe cyari cyaratambutse abo ngabo murabona ko bari bakeneye kugira ngo nanone bagumye bagende bagenda mu mucyo uwo mucyo rero ni uwo ngomira yari kubabwira ati dore noneho ibihamya aho kugerekana ko igihe cyicaje twabonye yuko ngo muri icyo gihe habaye ikintu twakwita igihe cy'ububyutse abantu batagira ko kugenda basobanukirwa bakumva bafite inyota yo gushaka gusobanukirwa niho twavuga ko cyari igihe cy'ububyutse butangiye kuzamuka ariko ubwo bubyutse n'ubwo bwagezeho noneho buba koko ububyutse bukomeye cyane igihe marayika wa kabiri marayika wa wa mbere yari agiye guhabwa imbaraga ubwo rukwango bwa butumwa bwa mirenge bugiye guhabwa imbaraga nibwo twabonye yuko muri kuri tariki ya 11 z'ukwezi kwa 8 2048 aribwo noneho undi buna none wari warabwiye ubutumwa bwa mirenge witwa Josiah Rich uwo Josiah Rich twabonye yuko yize damye yize byahishuye igice cya 15 kuri uwo murongo wonyine abonamo igihe ubwami bw'aba otoma buzahanguka ahita noneho abitangira kubibwira no bwati nkurikije uburyo mirere yatwitwa uburyo twize tubona yuko umwaka uhuye umwaka uhura nako umunsi ihame rivuga ko umunsi uhura n'umwaka ari ryo mirere ryari ryatumye mirere nawe aba akora imibare yenda akavuga ati muri mwaka w'1843 Kristo azagaruka bizaba ari irangira ry'imyaka 2300 y'iminsi 2300 ari ryo bivuga imyaka 2300 amaze kubihamya yabaga yishingikiza ko twabibonye mu byo dusaba muri Ezekiyeli igice cyawo cya 46 ayo magambo ariko tuyabona nkuko nanone nduva muri mu kubara igice cyawo cya 14 murongo kangahe ntabwo mwibutse neza ariko murahita mubona aho ngaho nduva twari twabibonye nuko tubona yuko icyo gihe ni ukuvuga ngo iryo hame nanone ryari rigize rite ryari ritsindagiwe koko iyo Josiah Rich akora iyo mibare akora icyo kigo cye yiga icyo gice cya ibyahishuye igice cya 15 twarabibonye nibwo noneho marayika habaye icyo kintu cy'ububyutse uguhanguka kwa ya ngoma y'aba Otomani byatumye isi yose ivuga ati bya bintu koko biragaragaye yuko hari ikintu Imana yateguye ariko twabonye uko none ngo habaye iki habaye ikintu cyo kurwanya uwo butumwa haza hahagurutse ngo abantu benshi cyane iyo dusomye ndumva n'amateka ya bamirira hamwe nibatubwira ko habonetse ngo abantu bagera mu 200,000 byari bihagurutse bigize bite bigenda muri ubu butumwa tubona none tugeze muri kiriya gihe cya mu kwezi k'1042 ubwo nibwo noneho haje mirere uri kiriya gihe none cya mirere buriya muri mu kwezi kora kuri ukwezi kwa gatanu 1842 bari bemeye bamaze kubona icyo gihamya none gikomeye abo bantu 200,000 bari nubwo bubyutse ariko Satani ngo yageze ate yarahagurutse aramurwanya aravuga ati ntabwo ushobora kuba nakwihanganira yuko aba bantu nabareka ngo none bagire bate bagende muri uwo mucyo muri 1000 muri uko kwezi kwa gatanu 1842 nibwo twabonye yuko ariko kuzana none kwa marayika wa kabiri uwo marayika wa kabiri yaje ariwe Charles Fitch
uwo Charles Fitch twabonye ko ngo uwo mu pastoro wari uwo mu idini ry'abapresbiteriyene arahago nawe yari yamaze kwemera ubu butumwa bwa mirere yari amaze kubona ko ibyo byose bihamya bigaragara we urumva muri bwa butumwa mirere yari yahawe kugira ngo ajye kubwira kugukangura amadini yose umu pastoro nawe birumvikana ko buriya ya hagurukanye n'abandi bizera benshi bari nabo urumva ko umu pastoro buriya harangizera n'ubundi yari afite buriya yahagurukanye n'abo ngabo bose uwo Charles Fitch yari yaramaze nawe ari mu bwo butumwa rwose Imana none iramukoresha kugira ngo agire ate akorere ya karita y'igihumbi 840 twite ikarita y'igihumbi 843 iriho buri abuhanuzi bwa Danieli n'ibyahishuwe nuko twabibonye mwibwe ko abuhanuzi bwa Danieli n'ibyahishuwe twaje kubona yuko neza twabonye neza yuko ngo icyo budufasha ngo nimbago nimbago ziri kunzira zigenda zitwereka akerekezo ziri kutwereka aho ziri kutwereka aho tugeze ubwo butumwa kwabo akimara gukora amakarita mu kwezi kwa gatanu igihumbi 842 bari bari gutegura kujya gukora ububyutse bukomeye hose ngo icyo gihe bakoze amakarita 300 hari harabe abwiriza butumwa 300 none bari biteguye kuzenguruka rwose muri icyo gihande byose bya Amerika hose bakagenda babwira abantu ati dore gihe cyaje murumva ko muri nukuvuga ngo igihe cyari bageze mu 842 nukuvuga ngo bari kubona ko ari nk'uhasige nk'umwaka umwe murumva ko icyo gihe hagomba ko hari ububyutse bukomeye cyane abantu biteguye bati dore hasigaye umwaka umwe muri uyu mwaka uri imbere Kristo aragaruka murumva imyiteguro ukuntu Imana yari kujyana abantu icyo ashaka gutsindagira angana iki ni ukugira ngo tubone neza yuko ubutumwa bw'amarika wa mbere bugenda bukagera kuri mu gucika intege kwa mbere cyangwa promesse des appointements ubu butumwa Imana yari yabutanze mu buryo nyabwo kuko ni kuri yabiteguye kuko kuba iyo mirere imubwira uti mirere dore rwose dore ko ibintu bimeze ura mucyo ngo twabonye uko kuri ya karita cyangwa se nibura busobanuro bwatangwaga ngo Imana yari yahikiza akaboko kayo yahishe amwe mu makosa aho bibeshyaga yanga kubaho uwo mu ntabwo yagusha kubaho uwo mucyo kugira ngo uhite awubona kuko n'ubundi umurimo wa marayika wa mbere cyangwa kugira ngo mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye mwubahe mugire umwanya wo gusabana n'Imana yanyu mwumve muyikunze urumva ibyo byose byagomba kugira bate byagomba kugira umwiteguro nizo mpamvu Imana nanone muri bara kugira ngo abantu bishobore kubakangura ayashimye uko none bereke ati dore noneho nuko nanone nabiteguye dore yuko nanone nandikishije ibyahishuwe igice gice cya 9:15 nari narashyizeho n'igihe ubu bwami bw'abawotoma nabwo buzahanguka murumva ko ibyo byose Imana iba yabiteguye kugira ngo abantu ibajyane ibakuze ibageze ku rugero aha ngaha icyo nshaka gushyira kandi garongo ni ukuvuga ngo twumve yuko hari ikintu kigomba kubaho cye igihe cyo gukura icyo gihe cyo kugenda umuntu agenda abona ibihamya bimwubaka niho tugira tugana ubutumwa bwa Marayika wa mbere rero twabonye yuko bwarangiye kiriya gihe cyo mu kwezi kwa kuza kwa marayika wa kabiri twabonye yuko mu 842 mu kwezi kwa gatandatu ari amakarita bayafashe batangiye kwigisha ikibazo cyavuze twabonye yuko bagize ikintu cyo kwanga uwo mucyo ubwo iyi karita y'igihumbi 843 y'uko ubuhanuzi bwa Danieli n'ibyahishuwe ayo madini yari yarahagurutse y'abandi bari barwanyije inyigisho z'ubupapa b'abaporo abo bose baba barabyanze abenshi b'abayobozi twabonye yuko ngo babuzaga abantu babo ndetse kugira bate kushaka gusobanukirwa n'ibyo bintu abo ngabo ni amagambo tubona yuko ubutumwa buhabwa ririya torero ry'isaro rirabwira ngo
bafite izina yuko bariho kandi ngo ari iki ari intumwa none mane ku gice cya kurira gice cyo cyagira gice cyo cyagatatu ku murongo wa gatandatu imana ikavuga ngo mfite muri mwebwe mfite harimo bakeya muri mwebwe batanduje imyenda yabo abo ngabo nibo tuzagendana niho rero kuri kurira kurangira bwa tugo bwa marayika wa mbere burangiye bamwe babanze ubutumwa nuko kwanga ubutumwa nta kindi ngo cyagomba gukurikira bahitaga bongera bakagera mu bakajya mu mwijima ntabwo bashobora kubona undi mucyo wundi ariko ntabwo bafite kuba kwakira undi mucyo wundi ahubwo abo ngabo bameshe imyenda yabo batanduje imyenda yabo abo ngabo ngo nibo bari bagiye kugira bate bari bagiye gutera intambwe bakinjira mu tumwa bw'amarayika wa kabiri nibyo none batubwira ngo la porte ferme urugi rwarafunzwe muri icyo gihe icyo gihe banze ubwo butumwa bwa mara banze ubwo butumwa barwanyije iyo karita y'umugarura na 43 aho ihubwo iruhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe muri no kuri uko gutangira ku persecute abana b'Imana kubaho ku umuryango warafunzwe noneho dutangiye cyagiye cy'ubutumwa bwa marayika wa kabiri Marayika wa mbere twibuke yuko ubwo butumwa bose baramaze muri icyo gihe bamirira abo ngabo bose babaga bavuga ko ngo ubutumwa bwabo bwavuga ko ngo Kristo azagaruka ryari hadinze kuba nshaka kwakosora umwaka w'igihumbi magana inani mirongo ine na gatatu kuri iyi taburo ikurikiyeho noneho dutangiranye n'iki n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri ivuga ngo Babuloni iraguye ubwo butumwa marayika wa kabiri buze noneho nkuko twabonye ngo marayika wa kabiri atangiranye na kiriya gihe cy'ifungwa cyo gufunga niko kuza kwe urugero rurafunzwe marayika wa kabiri araje ariko noneho uwo marayika wa kabiri ari we Charles Fitch niwe wari kuvuga ngo baburoniraguye baburonetombe yabivugaga ariko murebe ikintu umupasiteri urumva ko umupasiteri Charles Fitch we ndetse urumva we yabaga afite kubyumva neza abona ibyo bintu byose babaga baribo mbere akiri muri urwo ruhe muri ibyo byabaga barizo ibyo bitaradisiyo babaga bafite uwo mucyo batari bafite n'ibyo cyose aho niyo yavuga ati niba mubyanze koko baburoniraguye nk'uko nababwiye nti abo bantu bari basuye mu mwijima basuye mu mwijima bagize bate bahise bisubira muri za nyigisho z'i Roma batangira ndetse ngo icyari aho kugira ngo bagumye kugenda bajya mbere ahubwo bageze bate basubiye inyuma niho bababwira ati baburoniraguye musubiye muri za nyigisho twarwanyije kera ba Luteri barwanyije bazuwimbere ba Wycliffe n'abandi bose ati mwe nizo muri gusubiramo baburoniraguye basubiye baraguye basubiye muri baburoni aho ngaho kuri tugeze kuri tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatatu mu igihumbi 1843 ni ukuvuga ngo ni cya gihe wa mwaka gukosorwa hano gatoya iki gihe hari ku itari ishobora kuba ahubwo no ku zindi karita ye ku bintu nabyo twabonye mbere akamere n'agakosoye byari bigeze kuri iriya tariki ya hari ku itariki ya 20 kuko bahawe kiriya gihe cyo bigeze ku itariki ya 20 na rimwe z'ukwezi kwa gatatu mu 1843 ni ukuvuga muri karadire ya bibiliya ni ukuvuga ngo kuko umwaka uhera mu kwezi kwa gatatu ni ukuvuga ngo icyo gihe umwaka uratangiye niba uwo mwaka utangiye ni ukuvuga ngo uwo mwaka uratangiye dushobora gutegereza ko Kristo z'uyu munsi ashobora kuza ejo ashobora kuzaza muri iki cyumweru ashobora kuza mu kwezi kuri imbere bagenda bategereje muri uko gutegereza
mwibuke ko ari babandi bageze bati babandi bakiriye bwa butumwa muri ka wa mbere babandi bari muri iyo kintu cyo kuvuga ngo araje noneho bageze muri kiragero no cyo kuvuga ngo araze ejo cyangwa araze ejo cyangwa araze ejo bundi araze noneho bageze muri iyo kintu cyo kurushaho kugira bati kurushaho kwitegura cyane kurushaho kugira ishaka ryo kumva bavuga ati tugiye kumubona koko icyumweru cyatabuka nubwo atatamunye umunsi yenda araze ejo niba ataje ejo yenda azaze ejo bundi niba ataje ejo bundi nubwo icyumweru rwose cyarangiye ariko yenda ashobora gukomeza bakagenda bagenda babara ukwezi kurara kuratambuka amezi abiri aratambuka amezi atatu aratambuka umwaka urarangira umwaka warangiye ryari nanone ubwo urangira ku itariki ya 2021 z'ukwezi kwa gatatu mu 1844 naka kano ndi kukosora mu mwanya mu mwaka 1844 biba ari bwo noneho bavuze bati yo wa muntu koko turabona hano nta kigenze ntabwo tumubonye ariko twibuke yuko ibyo twabonye mu bigirwa twatambutse bo twabonye uko ageze kiriya gihe muri bara bose rwari bategereje bose cyangwa se n'abagore bavuga taraza ejo meza ejo ntaje ejo bundi ntaje bamwe baga bari kugirushaho kugira bati bagenda barushaho kugenda barushaho kwimbika cyangwa se barushaho gukomera mu ijambo ry'Imana ugukura kwabo mu by'uburyo bw'umwuka barushaho kugenda bajya mbere ariko abandi bo noneho hari abandi bagenda twavuga bagiye babafasha agashate bakurikiye bavuga ati yenda batansiga yenda bakokugasanga bibaye ngo abo ngabo hari harimo ngo bamwe b'imiryarya abo ngabo n'ubundi ngo Imana yabaga bibaze kwibona mbere ibona ko ngo abo ngabo bashobora kubona umuntu inkomyi y'umurimo abo ngabo n'ubu ntabwo bari mu myiteguro nyayo ntabwo bari kugera bate ntabwo bashobora kugera ku rugero ni inkurikizi gusa bari gukurikira abandi abo ngabo rero ngo hagombaga kugira ikintu cyo kugira ngo bashungurwe nizo mpamvu kuriya uriya butumwa bwa marayika wa mbere bwatangaga iriya tariki cyangwa iriya tariki ntigereho ariho tubona ngo ugucika intege ro promedes appointment iyo byagombaga kubaho ngo kugira ngo izo ryarya nabo bose b'inkurikizo bari bayikwiye n'urya bave mu nzira mwibuke yuko nababwiye ko muri kwagukanguka kuriya kwari kwatangiye mu 1840 kuriya kugira cyangwa Joserich ko hari hagurutse ibihumbi ngo bigera muri 200 ariko none bigeze kiriya gihe ngo kuriya gucika intege ibihumbi 150 byahise bibareka birigenda ibyo ngibyo nanone ni nabyo ngo duhuza n'udusoma amagambo ari muri Yohana igice cyawo cya gatandatu niba batubwira ko ngo hari abantu ngo baheshe ngo bari barakurikiye Kristo ariko none ngo abahanga ibyo kurya barangije nyuma y'ubukebwa bari ngo Kristo ko twagukurikiye tuko twakubuze arangije ubukebwa arabwira mu gusoma icyo cya gatandatu cya Yohana niba ngo yabwiye ati aha ati ni bya biryo n'abahaye nizo mpamvu muri kunkurikira arangije ngo abenshi bahise ngo kuko ngo bimuvaga ko icyo bamwifuza ari ukugira ngo bazababere umwami wabo aricyo bafite ibyo aho icyo bari kumwerekezaho mbese abahe ibyo bakeneye mu buryo bw'umubwa kimubiri arangije ngo aravuga ati taha ati nzi ikiba mushakira ni icyo mushakira ngiye ati nuko bya byo nabahaye wowe ngo yabaga ari gusoma mu mitima yabo ari kureba ikibaharanye abo ngabo rero nibo twavuga twagereranya ngo na ziriya ndyarya n'ubundi zabaga ziri kugenda zikurikiranye gusa ngo abo ngabo ngo abo bose ngo bahise bongera banga Kristo ndetse ngo bagenda bavuga bati ngo ndetse yavuze ko atari we Kristo ayo magambo muzasobanura none mu wifuzwa ibihe byose aho batubwira mu gifaransa tubara Kristo de Galile ngo bahise bavuga ngo ndetse ngo yavuze ko atari na we Kristo batangira kugenda bamuhimbira n'ibyo atavuze ngo abo bose bahise bamwanga ngo naho urwango rwa ruri bavugaga no kugiye cyo kumusaraba ngo bamubambe ngo aheshe ngo rwahagurukiye aho ngaho abo bose niho batangiye kumva banamwanze nawe n'ubwo kumwanga bageze bate bagiye basanga ba bafarisayo babandi n'ubundi bari bararwanyije Kristo batishimiraga kwaza nk'uko n'ubundi bariya nanone bamaze gucika intege bahise bagira bate bahise basanga babandi n'ubundi barwanyaga ubutumwa bwa mirere
nabo bagenda bifata bajya kugira ate bajya mu gikundi cyabo cyo kuba ko bagomba kurwanya iki bagomba kurwanya bose bazana kuri uko nkuko kwa gucika intege kwambi bende data mumba bare nubwo ndi kuba bamwe mwari mwarabibonye mwageze muti ariko nuko nzi ko hari nabandi bashaka kwenda bahereye hangaha yenda bizabira biratuma bazojwa kuzasura bazatuma bazajya kongera gusubira mu byigwa byatambutse ariko ibyiza icyo nshaka no kugira ngo nibura iriherezo turyumve neza iriherezo ryumvikane bene data nuko nubwo mireri ababanga abangaba bari muri ubu bari abo ngabo bahagiye kuba iki muri uko gucika intege twabonye kwakurikije iki guhera kuri tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatatu mu 1844 baravuze bati ubonye batabwo nyina ntabwo aramubonye habaye cyagiye cyo kujya bati ariko bigenze bite bamwe bacitse intege basubiye banaho bacitse intege abenshi yohumjana 50 bose biravuze ati n'ubundi atahane wonde tutwa aterega n'ubundi ahane wonde tutwa n'anjye n'arabicenze bera ntabwo nabona gara ikintu kitagenda n'ubwo bwose najyanaga nabo ariko nabona hari cyabaga kitagenda rwose ataha nabo bagira bate babisubireyo ariko none ngo hari abandi bavandi mwibuke cyane nabwiye ko bahabaga bari kugenda bate bari dala croissance bari kugenda bakura basobanukirwa bagira icyo twakwita enafermisoma intellectuel bibike mu byanditswe ayo magambo mwahita muyahuza ndetse n'andi dufite muri mu BFS gice cya 14 bavuga ko ngo reconnaissance kwimbika mu byanditswe bo bituma tutagira dute tutajegajega ngo tudakururwa n'iki na tutnina n'imiyaga y'inyigisho zitandukanye zishobora ngo tuba twanyeganyega BFS gice cya 14 ndetse twakoreye tukayahuza na rero none mu rwabo rwa Petero igice cyawe cya 3:16 aho batubwira ngo tugomba kuba twizi dushobora gusobanura ibyo twizeye uwatubaza impamvu z'ibyo twiringiye dushobora kuba twabimusobanurira aho ngaho tujya tubireba neza yuko biri guhura n'iki nacyage cya mirari nawe yafashe ya myaka 5 yo kugira ngo arusheho gusobanukirwa aba ngaba nabo rero urumva ko nabo bari kugendana no bashobora kubimbika mu byanditswe uko bagenda bimbika mu byanditswe bo bageze hari ahantu baravuga bati ntibishoboka ko tubashobora twatwarireje dore ukuntu Imana yatuyobyeyo uyu murimo ko tubibona muri ubutumwa bwa Marayika wa mbere dore habaye ububyutse budasanzwe dore ndetse ubuhanuzi bwarasohoye dore uriya biriya byo kutubwira ngo iriya hame ry'umwaka k'umunsi ungana n'umwaka tubona muri Ezekiyeli igice cya 4:6 cyangwa se mu kubara igice cya 14:26 niba ndibuka neza cyangwa 34 bishobora kuba 34 niba ndibuka neza ariko mwabibona igice cya ariko ku kizo cy'esiro ngo ku cyo kinya cyo byo nibuka neza no kuze cyari kane gatandatu ku barandu bare 14:23 naho ngaho iryo hame bakavuga ati iri hame tuzi ko ari twabonye ko ari ukuri bakongera bakibuka za nyenyeri zaguye bakongera bakareba bati hari ikidashoboka none aba bantu kandi n'ubundi aho bari kutubuza kwiga ibyanditswe bari kwanga ubuhanuzi byose biragaragara ko aba bantu n'ubundi koko batayowe n'Imana hari ikintu rero gishobora kuba tutabonye tutabonye neza ariko ukuri ko kurahari babo ngabo nibo ngo bongeye gusubira mu gusuzuma ibyanditswe barongera baravuga ati iriya karita y'1843 yari byari ugusohora k'ubuhanuzi bwa Abakuki ku gice cyawo cya 2 barongera baravuga bati ariko twongera tubirebeho neza basubiye twabonye uko ngo bagiye gusoma ubwo buhanuzi bwa Abakuki baje gusanga yuko ngo hari harimo igihe cye baravuga ngo
ubu buhanuzi ni ukuri mu butegereze kuza ko bizaza ni bumva ko hari abaza kubona ngo niyo bwatinda gusohora mutegereze kuza ko buzaza bahise babona umukungu hari iki harimo igihe cyo gutegereza aratadatanze barongera basubarongera bareba bati iyi karita n'ubundi nanone iri mu ruherekane rw'ibyarwa rwa Daniyeli rw'ubuhanuzi bwa Daniyeli bw'imyaka 1300 ura Daniyeli igice cya 14 ariko none bubu bikwaho mu mwaka w'1400 43 tuvuga tereko nanone iyi hari muri uruherekane no twabonye yuko baje kureba ubuhanuzi burebana n'iby'imyaka 1335 buri muri Daniyeli igice cya 12 12 bareba n'ubuno bari bamaze kubabaze kubabuhuba n'uno murongo nanone wa 12 w'igice cya Daniyeli 12 murongo wa 11 uho tugira imyaka 1290 nano barareba baravuga ati twabonye ubwo buhanuzi barareba basanga ubwo 1990 baragenda bakagukura mu mwaka 1998 ari ryo ryatangira ryabyo none bakatubwira bati hahirwa abaza abazategereza bakageza iyo mwaka y'1000 mu gihe mu mwaka y'1335 bazategereza bagasa bahita bihura basanga bihura n'iki bihura na wa mwaka y'1933 baravuga bati ah none niba hano bari kuvuga ko duhiriwe ni gute twaba duhiriwe none uko bikaba ari ibinyoma nibwo bavuze bati ahubwo dore amagambo aratuvuga ngo dutegereze kuza ko bizaza bahita bongera kugira ikintu cy'iki cy'ibyiringiro bagumye kurushaho no kwimbikana mu byanditswe ariko twarushaho no kugira bate barushaho gushikama ariko none ubwo ari gushikama ni bangahe ni 50,000 kuko 150,000 byo byagize ubu byamaze kwigenda ibyo 50,000 bya biri biri gutera intambwe muri ubutumwa bw'Amerika wa kabiri ngo muri none bari kuvuga bati kuko Babiloni iraguye abo ngabo twabonye yuko ngo gutegereza kwabo hari ugutegereza kuzageza ryari kwari gutegereza kuzageza igihe none bazasobanukirwa neza n'igihe Kristo azagarukira koko ibyo twabonye yuko uwitwa Samuel Snow ariwe noneho waje kuzasobanukirwa n'umucyo dufite mu buturo bwera cyane n'igihe cy'impongano abona ko ubuturo bwe igihe cyo kweza ubuturo cyabaga ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi umunsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi amaze kubona ko ari cyo gihe cyo kwezwa ari cyo kweza ubuturo aravuga noneho byamufashije kongera kwimbika mu byanditswe abona neza ibyerekeranye na kalandari y'abakarayiti abo tangira no kugena abona ya matari abona no abona gushyira amatariki aya ahita hera abona ko ya tariki y'ukwezi kwa 10 na kwa munsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi muri ya mwaka 1844 uzahura ni tariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 ahita abwira abantu bati koko muri cyo maze kwiga maze kubona yuko ahubwo ko Kristo ko kuza azaza ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 mu 1844 ibyo ngibyo yabanje nayo nayo byabaye nkaho kwa kuri kwabire yabanje nayo kubikora mu buryo bw'inyandiko ariko noneho ari mu rusengero rw'i Boston twabonye yuko ari igihe cya minwi hari ariko tugeranye na minwi abo rwosengero rw'i Boston ku itariki ya 21 z'ukwa karindwi mu 1844 aribwo noneho yigishije kuri ibyo bintu abwira abantu ati Kristo azagaruka igihe niki abereka imibare yabereka neza aribwo aberetse ibyerekeranye n'umunsi wa mbere ukwezi kwa mbere ariyo byahuraga n'itariki ya 19 z'ukwa kane mu 1844 ariho noneho ubutumwa bwo kubwa marayika wa kabiri
ufata ibeme koko butabumaze bubanze gusobanukirwa n'ubwasobanukiwe neza arongera ahitabona neza yuko noneho icyo gihe yari ari muri rwose rw'i Boston ubwo abigisha bwose ariko abantu ntibabyumvaga neza ntibabyumve neza ariko icyo gihe nyuma yaho nuko hari hari exeteri muri mene hari hari nanone kamitingi cyangwa se urwo ingando yari yarateguwe kugira ngo abantu baze kwiga bari bakiri nyine umva ko bakiri gushaka kugira ngo bumva bavuga ati byose hari ibintu tugomba gusobanukirwa muri iyo ngando bari yari yatangiye ku itariki ya 12 yagomba kumara icyumweru bigera kuri 17 muri iyo ngando bari barimo nibwo noneho Samuel Sonowe yayigezemo ku itariki ya 15 uko yatangiye yahageze ngo ku mugoroba batangira kwigisha atangiye kwigisha ngo abantu none bakumva batari kubyumva neza ngo bukeye bwaho arongera ikigo none agisubiramo none abantu barabyumvise neza barabumva none yatariki kubabara barayibona neza ariko baravuga bati koko none turabibonye umukwaraje dukabimuze tumusanganire bari kwa gusora kwa bwa buhanuzi cyangwa se wa mugani w'abakobwa 10 wo muri Matayo 25 ku murongo wa 5 baduga ngo abakobwa 10 ariko bose ngo bari basinziriye none ngo rusaku rwa mu gicuku rurabakangura ariko muri uko gukanguka hari bamwe bari bafite amavuta ahagije hari n'abandi batari barafite amavuta ahagije ahangaha nanone bene data nagira ngo bongere mbereke yuko iyo muri urwo rugero n'ubundi hari abandi n'ubundi baba bagomba kongera bagashungurwa indagira mu bigereranye na kiriya gihe Gideon nanone yagomba kujya ku rugamba amateka n'uba muyazi cyangwa mwana asaba Imana avuga ati urwo rugamba rwose ngomba kujyaho Imana avuga ati izo ngabo ni nyinshi banza bamwe bashungura arashungura bamwe aravuga ati barasigara Imana avuga ati atongera ushungura ati baracyari benshi ahangaha nanone harajye kongera kubona none irindi shungurwa kuko muri icyo gihe ngo bamwe ntabwo bemeye ubutumwa neza bose ngo babandi bari bari ku ruhembe rw'umurimo babandi ba Jose Arici bari ba Mirene hari abitwa ba Joshua Hines nabo bari bari umuntu bari bakubye ni ukuvuga ngo muri babandi muri ababwiriza b'ubutumwa 300 bari bari rwose baratwaye umurimo muri kino butumwa bw'Amerika wa mbere ntabwo babaye ba mbere kwakira uriya mucyo ahubwo ngo bagize bate babanje gutsidikanya barashidikanya bati ntabwo ibyo byabaribyo ariko hangana ashaka kureba ikintu ashaka gutsindagira ahubwo atoye mnagira ngo bibuduko mirere bira Samuel Sonowe yari atangiye kwigisha mirere nawe icyo kintu nawe yarahoraga nawe nubwo bavuga ko batangira ziriya tariki ngo arazigiye n'iki mirere we ntabwo n'ubundi yigize atangaza neza yaravuga ati niba imibare yanjye koko ari yo koko ndabona bisho azabigiye n'iki abandi bakavuga ati woya wishyiraho kolo kondisiyoneri biva ngo wenda woya tuhamya neza yuko turabona neza ko ari biriya ku buryo ubona noneho mirere nawe yari yarigeze kubona biriya buriya mucyo werekeranye n'ibyo werekeranye n'ibyo kwezwa uriya munsi wo kwe w'umunsi wa 10 w'ukwezi kwa 7 ni nabyo noneho Samuel Sonowe urebye yuririyeho ahera bimuha inzira yo kugira ngo ashobore gusobanukirwa mbese no kuvuga ngo mireri yaba ari wavuga ngo yaba yaramuhereje ikintu cyo guhera kugira ngo akomeze nuko rero mu wako uri kuri Imana ikora umurimo wayo ngo kiriya gihe nanone bari yari igiye kubagabanya kugira ngo batabatarwanya umuntu nihangane gatoya ngabanyije umurimo wanjye wo kubaye muke
ndangirize rero bo to Benedict nuko abangaba muri guhaguruka kwabo bishira guherezo aba bantu barari mu byutse kuko bukomeye avuga baravuga ati haraje umukwaraje muze tumusangane nubwo tubwira ngo honge kuba none ubu byutse bukomeye mu kiba twarangirije ubushize niho nabwo ibyerekeranye ngo le grand réveil de 1844 ubu byutse bukomeye bwa mu 1844 ngo ubwo byutse bwa mu 1844 kuko no baramaze kuba ni tariki yageze ngo icyo gihe abantu baretse byabo byose ngo habaho urukundo rudasanzwe abantu koko noneho ngo bagira ubusabane bwa ndetse wabona ko ari byaba yamagambo nanone Kristo nanone natubwira mu byabo Yohana igice cya 17 aha asabira ngo asaba ko agomba kuboneka ubumwe mu itorero ryayo abantu noneho byari byo kuvuga ngo mes frères mes sœurs noneho la fraternité nyayo habaho urukundo rudasanzwe urwo rukundo rwari rwari rugeze kuri rwari rurenze cyane ku buryo noneho ibya bindi byo guhuga ubusanga ko hari igihe umuvandimwe cyangwa se ukumva ko yenda izo isano yawe ikomeye niyo mu abavandimwe arazo tuzagira kuko ari nkuriyeho ariko abangaba ngo uwo murunga w'ijambo ry'Imana wahurizaga hamwe watumaga bumva bafite ubusabane budasanzwe noneho ngo aho bahuriye ngo no mu masengesho yabo ukaba nta kantu bakazizinga karimo nayo masengesho yabo koko agenda akagera ku Mana koko nta kantu k'uburyarya na gato akaba arimo na gato ngo abantu ngo bagira kuko bose baravuga ati haramutse hari akantu k'akazinga naba mfite Kristo akagaruka ntabwo yanyemera ariyo kintu kibaraje ishinga ariyo kintu bafite mu ntekerezo zabo aho umuntu ari wese akaba ari kwibaza ati mbese hari akantu hano bakaba kadatunganye ariko ari kwibaza ariko nyuma nuko cyabaye nuko iri atari kigeze ya 2022 z'ukwezi kwa 1844 bagize ko nabona ntabwo aje yabi mu 50 cyangwa bwa bari bigushakije babonye bataje ngo bose hafi ya bose babisubire inyuma ni ukuvuga ngo 1049 950 bose babaye baguye hasi uko gucika intege niko nanone ijambo ry'Imana ritubwira ngo uko gucika intege amagambo yose n'abasomye nabo shaka kujya kuyasubiraho we no kujya gusamba ndonye mbisho kujya kuwasubiza muri ibyo twabonye nyine mu bijuru sho kwibona nuko ngabo bwabo muri uko gucika intege abo 50 bari basiganye abo niba bari n'ubundi babagorebye bagasa nkaho nanone bakikiye abandi kujya mbere kandi ubwo twabibonye ngo muri babandi ngo twabonye ko ngo babandi bari ku ruhembe rw'umurimo batemeye neza bara butumwa nabo bagiye nkaho nibo bagiye bakururuka inyuma y'abandi ahubwo noneho ngo ababaga bicishije bugufi babandi bagifite guca bugufi bakumva ukuri kw'ijambo ry'Imana kandi bakugenderamo abo ngabo nibo baje kuboneka muri babandi 50 basigaye wahubwo kiriya gihe bwo kiye cyagiye cyegereje batubwira ku itariki ya 16 niyo nibuka neza kamera ko aribwo mirere reka mbi verifye neza kugira ngo bahitare kinyayo kugira ngo
nababwire bite eh ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa cumi harasigaye iminsi ingahe ngo iminsi cumi n'itandatu nibwo Mireille yemeye noneho ubwo yemeye ubwo butumwa bwerekeranye n'urusaku rwa mu gicuku ubwo butumwa bw'abakobwa icumi umugani w'abakobwa icumi twibukiranye uko mu byo mu cyimba twizubujije twari twabonye ko Mireille we hari ubundi buryo abyumvaga uyumvaga ko buriya butumwa yatangiye yatanze ku bamarayika wa mbere ko ari bwo bw'abarwanda urusaku rwa mu gicuku aha ngaha rero asigaye iminsi cumi n'itandatu yonyine ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa cumi nibwo Mireille yashoboye kwemera ko urusaku rwa mu gicuku koko rwaba ari ubutumwa nyabwo ni ukuvuga ngo byiteguro ye n'ubundi nawe ubwo yari kugenda agira ati ari kugenda kuruhuka nyuma y'abandi ni ukuvuga ngo undi Josiel Ricci nawe yari muri abo ngabo ari gukuruhuka nyuma y'abandi bari kuvuga tubwira ko Josiel Ricci we hasigaye icyumweru kimwe gusa nibwo hasigaye icyumweru kimwe gusa nibwo Josiel Ricci nawe yashoboye kwemera uwo mucyo murumva ko bari kujya bate aho bari kugenda bakururuka barya ba Joshua Ohemus n'abandi ubwo bose bose bari kugenda bakururuka inyuma ariko noneho ngo hari babandi bemeye noneho batubwira ngo muri ibihumbi mirongo itanu niho abandi bose bagendaga baseta uburenge mbese bakabaho mu gusiketa ibirenge bagenda mbese nabo bafite bagifite ikintu cyo gushidikanya bagifite rudute mu mutima wabo abo ngabo cyari igihe cyo kugira batego bagira ati nabo bave mu nzira ni ukuvuga ngo abo ngabo bashobora kujya gusanganira Kristo nyabo ni abo ngabo mu byo bize ntabwo ari ugushidikanya na gato gake barimo ndetse noneho bamaze kuzura n'izo mbaraga bari gusabana n'imana mu buryo nyabwo nta kantu na gato kabazigamana k'inzitizi na gato gasigaye ngo nibo habonetse abantu bangahe mirongo itanu ni ukuvuga ngo aho ngaho iyo Kristo agaruka uwo munsi koko yari gufata abari mirongo itanu bonyine muri bya bihumbi magana abiri byatangiye ibihumbi ijana na mirongo itanu bikagenda hagasigara abantu mirongo itanu ibihumbi mirongo itanu muri ibyo bihumbi mirongo itanu ibihumbi mirongo ine n'icyenda magana cyenda mirongo itanu nabo bakagenda kuri icyo kuri iryo shugurwa rya nyuma hagasigara abantu mirongo itanu ni ukuvuga ngo Kristo yaza itorero ryari agiye kuza agiye kubona n'abo mirongo itanu yari kuba bajyanye ariko nabwo ngaho ya maherezo ya buriya butumwa bw'aba Mireille arangiye habonetse abantu mirongo itanu ariko nabo noneho bagiye kugira mu gihe cyo kwibaza mbese byagenze bite ko ataje twibuke yuko hari igihamya n'abasomyi bushize cy'uko umujakazi w'imana ubwatiriweho yaje itangiye kujya mu byiyerekwa imana iramukoresha imwereka ko rurasaku rwa mu gicuku kujya muri Cri Domini ari wari umucyo wari uri kumurikira kariya kayira gatoya itorero ry'imana y'imana ari kuyobora yari kubayoboramo ngo noneho ngo bikaba ari ryo ryamumurikiraga ariko none imbere none Kristo ari imbere ari wowe none uri imbere ya muri urwo rugendo muri ako kayira ari we none uri kugenda ubayobana nyuma yaho rero nibwo none baje kuzasobanukirwa n'ibyerekeranye n'ibyo ubuturo bwe aha ngaha ni ukuvuga ngo icyo gihe nanone aho ngaho nanone la porte a été fermée urugi rwarafunzwe rurafungwa ni ukuvuga ngo ya mateka y'aba Mireille yararangiye akantu nacyo muntu none nize kubabwira ibyerekeranye na rya toro rya Sarudi n'irari gera n'abari gutunga amarika wa mbere bakabwanga none ubutumwa bw'amarika wa kabiri nibwo tugenda rya toro rya Philadelphia iryo toro rya Philadelphia rero nta kizinga babaga kuko bafite ubushake bagenda bajya imbere ariko muri none nyuma mu irangira murabona ko turangizanyije aba agatsiko k'abantu bake cyane nguko kurangira kwaryo ariko noneho abo ngabo none bagiye ako gatsi abo bantu mirongo itanu
niba nanone imana igiye kugira ite igiye kongera kuyobora mu muco kugira ngo bagire bate bashobore kwinjira ku butumwa bwa marayika wa gatatu umwiteguro ugeze urarangiye utubwa muri kwa kabiri umwiteguro gurarangiye amateka yo kwitegura nguko kagenda umucyo w'ubugorozi nguko kugenze uyu mucyo w'ubugorozi niko nanone uhe byatambutse twabonye ko byagiye bigenda mu mwanya natwibona ko tudatuye kugera dutanga urugero kugerekeranya n'igihe kirekeranye igerekeranye n'igihe cya Kristo ugucika intege gukwa mu gitari cya 22 z'ukwezi kwa 10 n'ubwo bushizane nabi basomeye ko ibingibi bihura n'ubundi n'ibyabaye kuri kiriya gihe cya Kristo mwibuke ko ubwo Kristo yafatwaga yari asigaranye abigishwa 9 abigishwa 11 ko umwe yaramaze kumugambanira muri abo 11 yari asigaranye 9 na wahise abirukanka asigarana bangahe yasigaranye 2 muri abo 2 yasigaranye ubwo yari Petero na Yohana twabonye yuko umwe gusa we nyina Yohana wenyine niwe wagumye gushikama niwe wagumye kujyana na Kristo bari ndo bagirana ku musaraba agirana nawe ku musaraba ariko abandi bose bo na Petero nawe yageze ageze aramwihakana ibi nibyo icyo ni ibi ni bireho kugira ngo tugireho dute tubyigireho kugira ngo bitwereke urugendo turimo byongeye bisoze amagambo tubona muri Matayo igice cya 10 na 12 ko ngo inzira tugenda namo ngo ni intwara ziwugishanyamo imbaraga iyi nzira turimo ijya mu bwo mu ijuru ntabwo ari kujya mu isoko ntabwo ari kuvuga ngo mfashe indege njye mu mujyaro nyine na ni Satani azakira ngo ibigeragezo byinshi nabararikira none kuzasoma agatabo k'umugenzi umugenzi agenda yerekana mu gifaransa ni l'opérateur ndo banavuga nako karari mu gifaransa karari ako gatabo kanditswe n'uwitwa Yohane Bunyane muri yo yari mu bareformateur barabanze bari bari kurenganywa kubazira yuko banze inyisho z'i Roma yarari harabo yari yafungiye harabugongereza uwo Yohane Bunyane aho yarari muri prison yanditse ako gatabo ayerekana urugendo rw'umukristo muri urwo rugendo rw'umukristo yagera ashuru Imana arushaka kugenda imwerekana none ingorane z'abantu bagageze zagenda bahura nazo mu nzira ibintu bishobora kuzagenda bibatega ntibizagenda bibatera ubwoba ibi bazagenda babayereka byo kubashyeshyenga bikabyo bizatuma badashobora kugira bateye badashobora kurangiza urugendo ni ukuva mu mwiteguro tubonye ahangaha aya mateka turi kubonye ahangaha ya demirerite itwa ry'abamirere arangiriye muri kuri gucika intege birabyo gucika intege twabonye ko ngo ni uburyo iby'Imana Imana yabaga biteguye gutyo kugira ngo igende ivana aba nibyo nita ngo ni umukubuzi uwo mukubuzi igende ivana abantu mu nzira avuga ati wowe ntushyitse kizwe ku munzani ukize ku munzani ntushyitse ibintu tuzongera tubyimbikaho neza kuko mu misiri imbere tuzongera tubureba ubutumwa kuri ubutumwa bwa Marayika wa kabiri igihe cyo kwezwa no gukiranuka niho tuzongera kubona byanda tubwira ngo ubwami bwo mu ijuru bugera ubwami bw'Imana bugereranywa na niho urabona ahangaha tubaza ari umugani w'abakobwa 10 ugaragarira amahangaha ariko tuzongera tubone n'ibindi ku buryo tuzajya tubona neza uyu mwiteguro ko turushaho kurimbikaho tuzongera tubigarukeho Imana yabonye ubumwe kwagirira neza bene data aho muri mu mpande zitandukanye ibi bintu bibaye n'ubundi ndi kubibasubira ni uburyo mbibonye kubisubiramo n'ubundi mwari mwabibonye nagira ngo mwongere musubire mu byigwa mwongere muhere kuri Marayika wa mbere mwongere mubisubiremo ibihamya nagiye mbyandikiye ibyo najya aho ihora njye mbaha amateye amatariki mbaha ibihamya byinshi byanditse ku byo mushaka kubyisomera n'imirongo mushaka gusoma ahangaho nagerageje kunyura muri makeya nubwo byabaye birebire bwose ariko murumva ko ibiri tubaze hafi umwaka urenga twiga none ahangaha hari nshatse kubifata mu mwanya mutoya murumva ko byagomba gufata umwanya ahangaha
ndagira ngo mbereke neza yuko uru rugendo ubutumwa bwa Marayika wa mbere bari bafitiye bugahwa guhagararira I'm not going to be able to do this. Bakira ubutumwa bwa mara bwo kwezwa no gukiranuka kwizera na akaboko ngo kumbo na akaboko kadufasha kwakira agakiza agakiza rero nahangano na kiye cyo kwezwa no gukiranuka no gukiranuka biriya ari wo mwenda Kristo aduha kwambara kugira ngo dushobore kugira dute dushobore kugira imbere y'intebe y'ubwanza ni ukuvuga ngo kicyagere Kristo ataje kutubwa muri kwa gatatu batubwira ko ngo ntabwo Kristo yari kuza hano mu isi mwibuke bya bitabo bya bihamye n'abahabya bitabo n'abakigitabo n'amapaje na mugwe gusoma aho ngo muzabona yuko bazatubwira ko ngo ntabwo Kristo yagomba kuza uriya munsi ahubwo yaragize ate yaratangiye umurimo we w'urubanza wo kwinjira hera cyane yageze hera cyane niyo twagumye gukurikirana ukuntu uriya mwitegura wari umeze igihe cy'ubutumwa bwa Marayika wa mbere tukagera ku butumwa bwa Marayika wa kabiri akarushaho kugenda bitegura cyane ukagera kuri bariya mirongo itanu ni ukuvuga ngo nanone baracyabazwa none kurushaho kwitegura cyane muri kiriya gihe cy'urubanza hariho buriya butumwa nanone duhamagarwa bwa nyuma tuzareba tujye kuzareba impamvu zabwo ariko ni ukuvuga ngo cya gihe cy'urubanza cyari gitangiye mwibuke ko bwa buturo ubwo buturo bwari buri hano mu isi nk'icyigisho twari dufite twibuke ko yari ishusho y'iki y'ubuturo bwari buri mu ijuru ubwo tubona mu kuva igihe cya 2025 murongo wa cyenda kuko Imana yahaye Mose avuga ati reba ubuturo bwo mu ijuru nibwabwira ko ngo hari ahera n'ahera cyane aho hera cyane rero ariho none wa murimo wa nyuma wa Kristo dukorera wo kutuburanira nk'uko umutambyi mukuru yabaga yambaye ku gishura cye hariho amazina y'abana b'Isiraeli 12 ngo niko natwe bwo gukigiye ngo amazina yacu agomba aba yanditswe kuri we noneho akavuga ati aba ngaba uyu ni uwanjye dosiye igatambuka deliberasiyo nk'uko bivuze kujya bwaho urugero rwo ku ishuri muri deliberasiyo uyu nguyu aremewe natambuke uyu aremewe natambuke ngiki icyo bita icyo gihe cy'urubanza n'icyo gihe cya deliberasiyo n'igihe cyo gutoranya aba bandi bashyirwaho ikimenyetso cy'imana abo ngabo bagiye kugira bati none ahangaha niho tuzongera kubona yuko hagomba kongera kuboneka indi experience hagomba kongera kuboneka ubundi buryo bwo kubaho nk'uko nanone ibi byabaye kuri ubutumwa bwa Bamirere kuri igihe cya Bamirere abangabe mu butumwa bwa Marayika wa mbere noneho ngo muri iki gihe cyacu cya nyuma nanone hagomba kunyuraho iki gihe nk'iki ngiki cyo kugira ngo nanone abana b'Imana bongere bagaruke mu mucyo kuko tubona kuri igihe kuri kuva mu gihumbi magana abiri na mirongo ine na kane tuzabona yuko hatakomeje kujya mbere ahubwo abantu bongera bagira bate basa nk'aho bongera kugenda basinzira ku buryo none Imana muri iki gihe cya nyuma nanone iri kongera igahagurutsa umucyo w'ubugorozi bwo kugira ngo nanone aba banyuma bakomeze bagende bagaramuke aha ngaha niho kuri kiriya kigwa ndi kubana babwiye kuduza gukomeza kuduva twahanye gahunda yuko saa kumi n'ebyiri ariko tukaza gusubuka icyo kigwa ni ukugira ngo noneho turebe turabona icyerekezo neza cy'ubu butumwa cy'uyu mwiteguro wari ukenewe kiriya gihe wari utwinjiza muri ubu gihe cy'urubanza noneho nibwo gihe tuza guhita tubona neza aho turi kugana haheruka ni ukuri bene data ndarangirije aha ngaha
ubwo kuri tariko mu kwisa 12 turaza kugaruka turaza kureba muri yararekwa nabahaye muri cyaye kugira ngo tuze kureba ubutumwa bw'igihe tugezemo ukuri kw'igihe tugezemo ukuri kw'iki gihe n'ukuhe niko turaza kwibona ibingibi byari n'ibyo kujya byo kugira ngo none bidufashe kugira gute kugira ngo tubone tuze kubona icyerekezo myiza bikiri ndashaka kugira uburyo kugira ngo bibutse neza mu mutwe kugira ngo noze bize kugira gute bize kudufasha kuza kumva neza igihe cyanyuma turimo icyo kwitegura kandi none twongere twibuka neza yuko Imana mugenga wa byose niyo yiyoboreye amateka y'igisi niyo yiyoboreye n'amateka y'itorero ryayo ni ukuvuga ngo ibiba byo kuri iyi muri iyi si biba igihe runaka kandi n'Imana bavuze ati hari ubutumwa nanone nateguye nateguriye abana banjye kugira ngo hatagira ikibatungura cya kandi nanone barushaho gusobanukirwa naho tugeze muri rwa rugendo turimo barimo wo kwitegura yuko Kristo umwami wabagarwa no kugira kwitegura yuko igihe cy'imbabazi twahawe wo kugira ngo twiyuze tubabarirwe ibyaha twiyunge n'Imana kw'icyo gihe kiri kurangira ibyo tuzabitabaza kubibona aho muri amasaha 12 mu mugoroba turaza kubigarukaho nuko bene data ndabinginga ndabasabira kugira ngo aya mateka yaba bagiye bashungurwa abagabo bari indyarya bagenda gusa abangaba badashaka kugira ngo bimbike mu byanditswe noneho abahuye n'ikigeragezo ugasanga babuze aho bashingira kugira ngo ibyo ntibitubeho ahubwo tuzirikane n'amagambo ari mu Efeso kirenze cya kane uri amurongo wa 14 utwereka ko tugomba kugira ubumenyi bwimbitse ariyo nanone tubona ahura n'ariya turibona mu rwambere rwa Petero igice cya gatatu ku murongo wa 16 ndetse twayahuza ahubwo nanone twagikongera twayahuza nanone n'ariya tubona mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa 16:16-16 ibyanditswe bigera byahumutswe n'Imana ku murongo wa 16:16 rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa 16 ibyanditswe bigera byahumutswe n'Imana bikagira umumaro wo kutwigisha no kutwemeza ibyaha byacu bikatuzana gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitsanyize ku rugero rw'iki muri urwo rugendo twakongera nanone dushaka twaguhuza nanone n'aya magambo nanone tubona mu rwa kabiri rwa Petero ku gice cy'icyaro cya mbere kuri murongo wa 5 batwereka urwego rwa Petero baravuga ngo kwa kwizera wongereho ako yaba ngo wongereho ni imitambiko turi kugenda tuzamuka kurinda tugera ku rugero rukwiriye muri gukira neza batubwira ko nyuma yaho y'urwo rwego rwa Petero tari iki hari urukundo muhite muhuza na ryarangira ry'ubutumwa bwa marayika wa kabiri muri rero kridomini niho twabonye ko ngo bari bafite urukundo rudasanzwe twongere twibukiranye nanone intumwa zimaze gusukirwa umwuka wera oya igihe bari bari mu cyumba cyo hejuru bari bari kwihana bari kugira ngo nanone bagire bate bahurize hamwe bahuze rwose bahuze mwibuke ko bari bamaze kunyura mu gihe babandi 9 bamutaye bibaho bataye Kristo Petero akamwihakana Yohana agasigara wenyine bakubyumva neza 26
aho hari tuzirikana igihe bari mu cyumba cyo hejuru cyari igihe bari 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 ku kugera ku rwarugero wari rukenewe kugira ngo bagire bate bashobora ko bagira bate batangira umurimo bategurwaga nuko mu gihe cy'itegurwa ryari rirangiye nk'uko rero ubutumwa bwa Marika wa mbere n'amateka wa kabiri hari igihe cyo kugira ngo yirete bitegure itorero ry'Imana twibukiranye yuko muri kiriya gihe cya Kristo ubutumwa bwa Marika wa mbere ni buriya butumwa bwaki bwakozwe nande na Yohana ahamagara no kwihana ubutumwa bwa Marika wa kabiri ariko Kristo nanone yari kubaha ari kubigisha noneho ari kubakomeza mu ijambo ry'Imana ari kubereka imico y'Imana ari kubereka gukunda Imana icyo ari cyo ari kubereka ijambo ry'Imana ukuri kunyako ari byo turi kuranura turandika n'ubutumwa bwa Marika wa kabiri uri ubutumwa bwa Marika wa kabiri ari utwibwa ko abo ngabo bagiye muri ubutumwa bwa Marika wa kabiri wo kwezwa aba ari mu mucyo niko barushaho kugenda barushaho gusobanukirwa nubwo bwose bagize kuri atariki n'ubundi hari icyo baratarasobanukirwa ayo magambo muri ya bicara bahaye murayisomeramo ndaga gusoma byishya ruko n'imbore rya babirebire murayasoma ko hari abatubwira yuko ngo muri kiriya gihe bamaze gucika intege ndumva ndetse ni rwose hanyuma haranye muri kiriya gihe bamaze gucika intege ngo nuko bagomba kongera abayirote bakava mu bintu by'imihango ngo bakarushaho gusobanukirwa n'umucyo ukuri nyako kubera iki n'ubundi baga bagiye kugira bate hari inshingano bagiye guhabwa iyi nshingano iko bibahabwa niyo kugira bate gutanga umuburo wa nyuma w'ibyahishuwe 14 ubutumwa bwa Marayika wa gatatu cumi na kane icyenda kugera kuri cumi na kabiri batubwira iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo aribyo none byongera tugahura bigahura n'iki ibyahishuwe 13 aribyo none twongera tugahuza n'ibyahishuwe 17 mbese murumva ko abantu batageze basobanukirwa n'ibyahishuwe na Daniyeli n'umucyo w'ibyahishuwe nabo ntabwo bishoboka murumva ingorane aho zavuye kandi murumva ikibazo cyavuye muri iyi nzira twongere turebe iryo shungu kuko rimaze kandi turebe imyiteguro ikwiriye kugira ngo dushobore kuzarangiza urugendo twimbike dusobanukirwe n'ukuri aba bakobwa 10 5 b'abapfu bari bari mu ijambo ry'Imana mu kuri bagufite aho ngaho ariko uko kuri ntabwo bivuze kugira kwabo nyabyo kugira ngo kuko kugira ngo kugira kwabyo nyabyo ibyo biba iyo n'imbaraga z'umwuka wera nazo zagitaye zirimo ziri guhindura abantu ijambo rwago ijambo ryageze ku nshingano yaryo kuko ryahinduye kuko tubona muri y'abagabo tubona ngo ibyanditswe byera muri rwako rwa Timoteyo 2:16 kutwigisha kutwemeza no bikatugana no guhurikira ubwo no guhinduka mu cyaro nkuba buryo jabo ry'Imana rugomba kugira ate rugomba kugira umurimo mu bitwe turangiriza rero murakoze kuba mufasha akakanya kandi Imana imenye ko bahavi bakomeze ndabasabira aranye misa rumuza rw'inyuma wacu Yesu amen mureke rero turangize dushimira Imana kubwirengeza n'urukundo tugirira no guhamagama meza duhaje data wongera gukiranuka kose wowe utuhera irenye mu ijuru wowe uzi byose utureba ukaturondora ukamenya intege nkeya zacu ukareba uko turi turongera kwishyira mu biganza byawe data turagushima kubw'aka kanya turagushima kubw'amagambo kuri ijambo kuri amateka wandikishije kuri amo uburyo mwami wayoboye itorero ryawe muri bihe byatambutse amateka waduhaye yerekeranye n'abantu bagomba kwakira ubutumwa buheruka data inshingano koko turi kubona uburemere bwayo turakwinginga ngo udukomeze ugumye kutwigisha uduhe gushikama mu ijambo ryawe tugirwe ubushake n'imbaraga zo gukunda ibyawe no kubigira ibyacu no kuvuga kubyiga bikadukomeza kugira ngo ntitunyeganyege
igihe twaduhuye n'imiyaga y'inyigisho zo muri isi. Igihe Satani yaba atuzanaho ajya asanga ko dushikamye ku ijambo rya dushikamye ku byiringiro aduhaye ku magambo akomeye adukomeza, ayo yose turagusaba kugira ngo atwabe atwubake kandi atwere atuyobore mu nzira. Uwo mucyo uduha turagusaba kugira ngo data dutegure ibihe biri imbere, turagusaba nk'abana n'abantu kandi ndibona byatugira umumaro data twongere mu nzira y'Imana yacu Yesu. Amen. Murakoze rero ngo tuzakomeza, turaza saa kumi n'ebyiri z'umugoroba turakomeza kurikirwa kugira ngo turebe aho tugana kugira ngo tuzongere tuzabone uko tuzongera gusubira inyuma neza tubihuta, kuko ubutumwa bwa marayika wa gatatu urumva ko ari ni mu ruhererekane rw'ubwo butumwa bwa marayika wa mbere n'umarayika wa kabiri, cyangwa se mu ruhererekane rw'umucyo bugorozi n'uruhererekane rw'amateka y'abemeye ubutumwa bwa mirere y'Imana yari yahagurukije kuva mu 1798 urambuka Imana yari itanze kuva kiriya gihe, kugira ngo kuko twabonye ko ubwo butumwa birangiza ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, agace karangiza ubutumwa bw'iteka ryose ubutumwa bwa marayika batatu. Turaza kubikomeza saa kumi n'ebyiri ngo turakomeza kugira ngo turebe kugira ngo noneho turusheho kubihuza, noneho tuzinjira mu butumwa bwa marayika wa gatatu neza, tuzahita tujya twumva aho biri kuva, twumva n'aho biri kugana. Nuko rero mugire umunsi mwiza, Imana igumye kubana nawe.